murakaza neza hano ku miyoboro wa UN kuri icyo gushye. Twaganiye ukuntu ibise bimera, mbasobanurira nyine ukuntu ibise bitandukanye n'ubundi buribwe busanzwe. Uyu munsi tugiye kuganira noneho ku rugendo umugore agira kuva atangiye kugira ibise kugeza igihe abyariye. Ubundi umugore tuvuga ko yatangiye kujya mu gihe cyo kubyara iyo ibise byatangiye kuza. Ibise nk'uko nabivuze mu ncamake ni uburibwe umugore agira bugatuma inkondo y'umuntu iza gufunguka hasi. Rero iyo umugore yatangiye kugira bwa buribwe nasobanuye bw'ibise, nibwo yihutira kujya kwa muganga. None yageze kwa muganga bamushyira mu bitaro kugira abashe kumukurikirana kuva nyine icyo gihe yatangiye kugira ibise kugeza igihe ari bubyarire ari bubyarire. Rero urugendo rwo kubyara rw'umugore kwa muganga turugabanyamo ibice bine bitandukanye. Igice cya mbere ni igice tutangira kuvuga kuva igihe umugore yatangiye kugira ibise cyangwa se bwa buribwe baho mu gihe bumufata bukamurekura bwaheza bugatuma inkondo y'umura ifunguka kugeza igihe kikaba kiva igihe rero umugore yatangiye kugira ibise kugeza igihe inkondo y'umura yafungutse yose, aribyo twita gufunga kujya kuri santimetero 10. Icyo kikaba ari igice cya mbere. Iki gice cya mbere nacyo kigabanyijemo utundi duce dutoya tubiri. Agace ka mbere akaba ari agace ko umugore nyine kava igihe umugore yatangiye kugira ibise kugeza inkondo y'umura itangiye gufunguka ikagera byibura kuri santimetero 6-6. Iki gihe ni igihe ibise biba biri kuza ariko bidafite ingufu nyinshi cyane, cyangwa ugasanga nyine inkondo y'umura biri kugenda nyine gahoro ntabwo biri kwihuta cyane. Nko ku bagore nk'urugero babyaye bwa mbere, iki gihe cyo kuva umugore yatangiye kugira ibise kugira ku nkondo y'umura iri gufunguka kujya kuri santimetero 6 gishobora kumara nk'amasaha 20. Naho nko ku bagore babyaye kenshi gishobora kumara nk'amasaha 18. Urumva nyine umugore abamara igihe cyose hagati y'amasaha 18 yari umugore ubyaye kenshi cyangwa amasaha 20 yari umugore ubyaye rimwe, si byo? Inkondo y'umura igenda ifunguka gahoro yitonze yitonze buhoro buhoro nyine, ariko ari kugikomeza agenda agira bwa buribwe bw'ibise. Kigerayo kwa muganga ikintu bari gukora cy'ibanze cya mbere bari gusuzuma nyine buri masaha ane nyine ko ya nkondo y'umura iri gufunguka, bagasuzuma umuvuduko w'umugore, bagasuzuma uburyo umutima w'umugore uri gutera, bagasuzuma niba nta muriro afite, bakanasuzuma n'uburyo nyine umwana umutima w'umwana urimo gutera. Agace ka kabiri gato gakurikiye kageze cya gice cya mbere nababyiye ni agace k'uruntu ibise byiza byihuta cyane ku buryo kadatinda bakava kuri za santimetero 6 kujya kuri za santimetero 10. Muri kino gihe tuba dutekereza ko umugore byibura buri saha aba ashobora kugenda hagati ya santimetero 1.5 ko ku mugore wabyaye kenshi cyangwa se 1 na santimetero 2. Niyo mpamvu usanga aka gace ka kabiri k'igice cya mbere ko kihuta cyane nyine, usanga umugore we ari kuri santimetero 6 hanyuma y'amasaha 6 ashobora kuba yari nyine inkondo y'umura yafungura yafunguka neza. Rero icyo ni cyo cya mbere twabwiye nyine cy'urugendo rw'umugore ugiye kubyara nyine. Igice cya kabiri noneho ni igice kiva kuva igihe inkondo y'umura yafungutse neza kugeza igihe umugore abyariye umwana. Rero iki gice cya kabiri ikintu kirangwa nacyo, inkondo y'umura iyo yamaze gufunguka ariko akenshi ukunda gusanga umwana yagiye bakiri hejuru, ni cya gice nyine bavuga umugore aba agomba kugira gukomeza kugira ibise kandi agafasha nawe mu gusunika umwana agire kugira ngo amanuke hasi asohoke nyine abe mu myanya ndangagitsina ave muri nyababyeyi. Iki gice cya kabiri rero icyo twavuze kiva ku gihe inkondo y'umura yafungutse yose kugeza igihe umwana avukiye, nko ku bagore nyine basanzwe babyara gikunda kumara nk'amasaha 2, si byo? Ntabwo gikunda kwarenga nko ku mugore ubyaye wa mbere ubyaye bwa mbere gishobora no kumara amasaha agera kuri 3. Rero iki gice ukintu umugore aba asabwa cyane cyane ni uko iyo yumvise igise cyiza aba agomba gusunika. Ikindi nanone navuga ni uko muri kino gice ni igice kiba kwa muganga bagukurikirana cyane kurusha ibindi bice byabaye, aho baba bakurikirana cyane cyane no kureba ukuntu umutima w'umwana, si byo, buri minota 5 cyangwa 15, si byo, bakareba n'ukuntu umugore ameze, umuvuduko, umutima uko niba utera. Baba bagukurikirana hafi cyane kuko iki gice ni igice gikunda kubamo kuko hazamo ingaruka nyinshi cyane. Ariko rero nawe umugore ugomba kukigiramo uruhare, si byo? Ukabasha gufasha abaganga gise cyaza nyine ugashyiramo imbaraga nawe nyine ugasunika nyine nk'uko baba bagiye kugusobanura ukuntu uri gusunika. Igice cya gatatu rero gikurikira ni igice umugore yamaze kubyara umwana kikagenda kikagira kugira yabyaye ingobyi cyacyo twita placenta. Iki ni igice cy'ingenzi cyane kuko iyo umugore yangobye cyangwa placenta itabashe gusohoka bishobora kumutera kuva cyane, ibyo bishobora no kuvamo n'ingaruka zo
zo kuba bakuramo nyagiye cyangwa se ingaruka zo kuba umugore yanyagiye. Iki ni igice cy'ingenzi cyane kwa muganga ari iyo umaze kubyara umwana tuba tuhagutereka ositosine ifasha kuba yakuramo nyine yangubye cyangwa se yanyagiye. Igice akenshi ukunda gusanga abagore benshi cyane nyine ubundi iminota 30 ijya gushyira yangubye yamaze kuza cyangwa se cyangwa placenta yamaze kuza. Bifashwa no kuba baguteye wa muti na muganga akaba ageze kwinda ayikuramo buhoro yitonze kugira ngo nyine placenta cyangwa se yangubye ishyiremo neza. Iki cya kane rero cy'urugero rw'umugore wabyaye neza ni amasaha abiri nyuma yuko wabyaye nyine ingobyi amaze kubyara kandi n'ingobyi yasohotse. Iki gice rero ni igihe kiba bagomba gukurikirana kugira ngo barebe ko nyine nta kibazo ugira, kuko amasaha abiri niyo masaha twakwita ari kritika cyangwa se n'ibindi byinshi bitandukanye baba bagomba gukurikirana umugore bakamenya niba atakomeza kuba cyane cyangwa se n'izindi ngaruka yagiriye mu bintu. Rero uru ni rwo rugero nakwita nyine rw'ingenzi cyane umugore agira yabyaye neza rugizwe n'ibyo bice bine by'ingenzi cyane. Nyango niba utari wari usanzwe ubizi ni uku nguku kwa muganga ukurikiranwa mu ncamake muri ibyo bice bine yababwiye. Ibyo bice bine birangiye umeze neza, kiba gisigaye ni uko ntibabyaye neza bashobora gukurikirana hagati y'amasaha 12 na 28 ubundi bakaba gusezerwa. Rero muri rusange ni urwo rugendo nyine rw'umugore uri kubyara neza uko rumeze. Rero mwakomeze rero gukurikirana umubiri wawe hano kuri YouTube mwari kumwe n'abafite ireme Jean Aristide tuzakomeza.